Mana nyisurisha n'umuntu wawe iki? Umva, byuka, byuka! Mana y'isi n'ijuru we, byuka, byuka! Ubaye iki? Ubaye iki? Mana we, mwadufashije! Mana y'isi, nta muntu uri hano hafi? Mana y'isi n'ijuru we, ubaye iki? Byuka! Mana y'isi n'ijuru we, mwadufashije, mwadufashije! Mana we, wahagurutse, wahagurutse! Mana y'isi n'ijuru, yewe wowe, mwadufashije, mwaje mukadufasha! Ni ukuri kw'Imana, umuntu arapfuye. Mana, byuka, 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 byuka! Ni ukuri kw'Imana, Yesu we! Mana, byuka! Wabyutse? Wabaye iki? Mana y'isi n'ijuru we, umuntu wabanda mpfiriyeho! Byuka, byuka, byuka! Uri kw'Imana, byuka! Mana y'isi n'ijuru we! Hakuze, ibi ni ibiki? Byuka, byuka! Umuntu akakurembana koko bigeze aha ngaha? Ntabwo nzi ikintu abaye. Tega amatwi nkubwire. Umuntu ntabwo akwiye kukurembana kandi ufite ibintu byamutabara. Burya kugira ngo agarure ubuyanja ni uko umuha amata, yewe. Umva, byuka, byuka, byuka! We, ubwo adupfiriyeho uyu muntu w'abandi twabigenza dute? Ni ukuri kw'Imana. Ekamuka, ekamuka, ekamuka! Ese we, Mana! Ubundi iyo umuhaye no kurindazi, ubuzima buragenda bukagaruka. Yawe, byuka, byuka! Ese warakanguka koko? Mwana we, byuka, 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 byuka! Mwana we, mfasha, ongera umuhe, ongera.